inyodo ya kabiri ni ukuvuga ngo muvandimwe naho wajya muri rozari wenda tuvuge niba wiyemeje kujya muri iyi rozari nago bivuge ko bikuyeho ya masengesho yandi wavugaga hari n'umuvandimwe wigeze kumbwira mu minsi yashize arambaza ate se ati rozari twayivuga gihe cyese umuntu yayivuga buri gihe ese iyo umuntu ayivuze buri gihe ntabashyize bikiramari imbere kurusha Yezu nahamya ko ibyo bibazo byose uri kugenda ubyumva ibisubizo byabyo ni ukuvuga ngo iyo ukunze bikiramari ubukunze na Yezu hanyuma igihe cyo kuvuga rozari rero igice ari cyo cyose ubishoboye wayivuga hari n'umuvandimwe wambajije ati se ko njya nyivuga wenda nkagira gutya nkarangara wenda nyivuga nyifatanyije n'ubuzima bwanjye busanzwe ndi kugenda mu muhanda icyo naragisobanuye ndi kugenda wenda mu muhanda wenda ngahura n'umuntu akansuza ese naceceka simwikirize oya rozari idufasha gukebuka ntitube mu burangare bwa bundi butuma tujya mu byaha ahubwo idufasha kugitugarura waba uri kuyivuga wahura n'umuntu mukavugana yamara mwamara gutandukana aho kugira ngo uze kuvuga kwihingwa rwose buriya yambwiraga iki cyangwa se ngo utekereze cyane ku byo mwavugaga ahubwo ugahita wigira muri rozari naho ngaho rero rozari ni ukwivuga igihe n'imburagihe kubera rero ko ubuzima dufite muri iyi si butatwemerera wenda kuba muri rozari cyane niyo mpamvu Bikira Mariya avuga ati nubona akanya ujye uvuga ishapuri imwe ya shapuri imwe izajya iguhindukira rozari kubera kuzaba ufatanyije n'abandi rero kubera ko turi mu bihugu bitandukanye muvandimwe tukaba turi n'ahantu hatandukanye ndagira ngo ubu uyu munsi wumvise ubutumwa wowe uyu munsi utangire wenda amibukiro wenda y'urumuri cyangwa se ayikuzo cyangwa se mbese ayo wafata yose uyafate uyavuge nugera ku wa mbere ku cyumwe nibwo dusoza amibukiro ku wa mbere dufata andi uyu munsi rero kwa gatanu wenda tuvuge niba wafasha amibukiro y'ishavu urayavuga uyu munsi kwa gatanu yavuge n'ejo kuwa gatandatu no ku cyumweru ku wa mbere uzahita utangira amibukiro y'ikuzo niba se wafashe amibukiro y'urumuri urayavuga kuri uyu wa gatanu bitewe n'igihe wumva iyo audio birumvikana niba wayumvise utinze uzayavuga kuwa gatandatu no ku cyumweru ku wa mbere uzahita utangira amibukiro y'ishavu gutyo ndizera yuko aho ngaho turi kuhumva icyiza ni uko twese twaba mu ishene ya rozari haleluya tube mu ishene ya rozari iyo shene ya rozari rero turayibamo muri ubwo buryo bwo ko tugiye kuyinjiramo muri ubwo buryo wowe rero sinkubwiye ngo fatirisha iyi shapure uraburi muri wenda uraburi muri iyi groupe oya amagroupe hano mu Rwanda turayafite pe kandi arakora ariko noneho wowe kwera kuri kure ngewe icyo nagusaba nubwo wafata ishapure ikoroheye ukavuga uti nzajya nyivuga icyumweru cyose ninyirangiza ubwo nzajya mfata ikurikiyeho ubwo uzaba uri kwifatanya n'abandi bavandimwe bari hano n'ahandi ku isi barimo kuvuga rozari ndizera yuko ubyumvise hari n'ishapure ya Saint Philomene nayo abantu bagenda bagabana ndakuramutsa amari icumi nazo ntacyo zitwaye ariko byiza twebwe icyo Bikira Mariya yatubwiye ni ukuvuga ishapure imwe ni tongo se tina feri do 15 minute ni ukuvuga ngo ni iminota 15 gusa iminota 15 ku munsi naho waba mu mihihi bikana imeze gute ntago wakabaye uyibura basi ujye uyivuga uri mu modoka ugenda ujye uyivuga mu nzira ujya ku kazi cyangwa utaha uva ku kazi ariko iyo minota iboneke 15 uvuga ishapuri imwe ubwo rozari uzaba uyivuze rozari y'isaha yose muvandimwe ndizera kuri kunyumva aho ngaho icyo numva nifuza nuko twaba muri rozari birumvikana ndi kubwira abantu basanzwe bari muri rozari nyine basanzwe bari muri gatolika abatarimo ntabwo ibyo ngibyo babisabwa gusa cyakora abatarimo nabo hari ibisobanuro bamaze kumva bijyanye na rozari bamaze kubona yuko ya rozari wenda bavugaga ngo ni isengesho rya Bikira Mariya bamaze gusobanukirwa yuko ari amabango yo muri bibiliya tugenda tuzirikanaho haleluya niyo mpamvu rero twagiye tureba iyibukiro n'amagambo yo muri bibiliya bijyanye reka rero dukomeze ku busobanuro Bikira Mariya aratubwira ngo ubu rero ku iyibukiro ry'izuka ry'ikuzo nyine birumvikana mujye musabira abantu bose bari mu byaha kuba intungane bisaba kwiyemeza guhaguruka ariko nyamara hari benshi batembera izuka kuko bari mu byaha mwiyemeze kuba intungane nuba intungane uzahagarara mu mwanya wa ba bandi bose bari mu byaha maze ube intungane urumva nuba intungane uzasabira abanyabyaha kandi bakire
nimubintungane atari ukuvuga ko muri bwa butungane bwo kwishushanya ahubwo mubintungane nyantungane mujye muhora musaba kuba intungane muri intungane ariko kandi murasabwa kuba intungane kurushaho niba mutanarizo mukwiye kubazo murabyumva kugira ngo usabire abanyabyaha ukwiriye kuba intungane uravuga ngo Yesu Kristo azuka dusaba inema yo gutunganira Imana sibyo none mbabwiye gusabira abanyabyaha none se uzasabira abanyabyaha nawe uri umunyabyaha ukwiye kuba intungane kugira ngo isengesho ryawe ryumvwe kuko isengesho ry'intungane rikora ibitangaza n'ukuri maze usabira abanyabyaha urabyumva mu maso y'Imana mugaragara nk'intungane kandi ahirwa abazaba bafasha urwo rugendo mbabwiye narababwiye ngo abazaba bafasha gukora rozari bazagira umugisha kuko ari groupe ishinze ku mabuye akomeye cyane ni ukuvuga ngo groupe ishinze muri rozari ibishinze ku mabuye akomeye cyane ibi yubatse hehe ku rutare mwashinze mwiyamamaza butumwa none mushinze ku rutare ari rwo Kristo mushinze nanone kuri rozari mbese iyo fondasiyo ninde uzayihirika abantu benshi bashaka kubasenyera bazazana moko umuntu naterura kubabwiriza ubutumwa abamwe bavuge ngo ni ukubera ko ari ubwoko bunobu ariko ibyo ntimuzabyubakeho niba ni abantu mudahuje ubwoko ntukabarakarire ahubwo ujye ubakira umuntu uzazana moko hagati yanyu mujye mumubwira ngo ubutumwa bwawe burapfuye ibi rero birahura n'ibyo nakubwiraga ejo muvandimwe turi abavandimwe niyo mpamvu tugomba kubakira ku rutare ari rwo Kristo urwo rutare rero ari rwo Kristo tugomba kumenya yuko ruduhuza tukaba bamwe twese twubatse ku rutare nuko ngo turi ingemwe zameze mu murima umwe dukwiriye rero kuba abavandimwe mu kuba abavandimwe rero tugomba no kujya tureba ikiduhuje cyane akaba ari cyo tureba cyane akaba ari cyo dushyira imbere hano rero muri ibukiro Bikira Mariya yabwiye cyane abagore bamamaza izuka rya Kristo ari nabo twari turi bo aduha inshingano aduha n'amabwiriza ajyanye n'iyo groupe kandi aduha n'amasezerano wenda amenshi ntago ndibuze kuyabasomera kubera ko ajyanye n'iyo groupe yashinzwe ariko icyo yadusabye yaratubwiye ati nimwamamaza izuka rya Kristo nimube abagore beza bamamaza izuka rya Kristo kuba rero twari abagore bamamaza izuka rya Kristo ntago ari kuvuga ko twari abagore gusa kuko kwamamaza izuka rya Kristo ntago bivuga ko wamamaza uri umugore gusa ahubwo twe twiganaga urwo rugero rwiza rw'abo bagore bamamaza izuka bamamaje izuka rya Kristo kandi urwo rugero rwiza ntago rugomba gufatwa n'abantu b'igitsina gore gusa n'abantu b'igitsina gabo bashobora kurufata n'abantu mbese muri make abantu bose bagomba kwamamaza Kristo aha rero mu bisobanuro yaduhaye yaranatubwiye aduhaye amasezerano aratubwira ngo ndabarinze mwese ibyawe byose humura ndabizi kandi amasengesho mukora ndayumva ibyo wigomwa ndabibona kugira ngo unkorere kandi nibikubabaza ndabizi ati humura rero twagiye rero mu gutunganira Imana Yesu yarazutse ariko tugasaba gutunganira Imana kugira ngo tubashe gusabira abanyabyaha icyo Bikira Mariya ari kutubwira ntushobora gusabira umunyabyaha nawe uri umunyabyaha kugira ngo ubashe gusabira umunyabyaha isengesho rigende nuko nawe uburi mu butungane muvandimwe aha rero Bikira Mariya atubwira ati nimushaka mujye musenga mwita abanyabyaha kugira ngo nkize abanyabyaha ubwo rero hari igihe twagiraga dufata ibihe cyangwa se n'ubwo turacyabikora njyewe ndabikora njyewe ku giti cyanjye ndabikora haba umunsi nasenze nitwa umujura kugira ngo Imana imbone nk'umujura inyambi ku bwo bubi bw'abajura nk'uko yabwambitse
yeretse Yesu Kristo ariko ikababarira abajura. Hari igihe nzasenga nitwa umusambanyi kugira ngo inyambike icyasha, inyambike ububi bw'ubusambanyi ariko ikize abasambanyi kuko ni benshi pe. Muri iki gihe rero ubusambanyi bwo burimo kugenda bufata intera ikomeye cyane, abantu barasambana rwose ukabona basa naho babigize umukino. Rero twebwe nitwe tugomba kumufasha gukiza isi, twebwe abemera Yesu nitwe tugomba gufasha Bikira Mariya na Yesu gukiza isi. Tuzabafasha rero gute niba twebwe ubwacu turi muri ibyo bintu ntago byakunda. Bijya biba ngombwa ko tujya muri izo ndiba z'ibyo bintu tutazijyanywemo n'icyaha, ubwo tuzijyanywemo no gukiza abari mu cyaha. Ni ukuvuga ngo iki rero, ni ukuvuga ngo ntago ngiye gusambana ngo kugira ngo nitwe ko ndi gukiza abasambanyi, oya. Ahubwo njyewe iyo nasenze ndagenda nkamubwira nti Yesu uyu munsi nje undebe nk'umusambanyi ariko ubabarira abasambanyi. So kuvuga ngo ndi kubikora, ahubwo njyewe mba nirinda icyo cyaha kugira ngo nitwawe kandi ndiwe koko. Haleluya. Imana ikambona nk'intungane ariko iri gusabira abasambanyi. Imana rero ikagenda intabara. Iyo rero wasabiye abo bantu nawe hari iki Imana igenda igukorera kibaye nk'icyo kugukiza. Hari igihe ugira gutya muri uko gusabira abasambanyi ukagira wenda ukabona wenda ikintu icyo ari cyo cyose kikubayeho kijyanye wenda n'izo roho nyagasana ari gukiza. Ibyo ngibyo iyo wiyemeje umurimo wo kumufasha gukiza isi, hari byinshi uzajya ugenda uhura nabyo. Abasambanyi rero tujye tubasabira, ariko kandi nitunabasabira abavandimwe ntitukabatera amabuye. Njyewe nsigaye mfite ikibazo n'abantu bashaka gutera abandi amabuye ngo runaka murese ngo kwica ataretse ubusambanyi ngo do ngo yabyariye kabiri ngo iwabo ngo nta mugabo ngo ntangwa n'umubukene ngo ariko ngo amaze kubyara kabiri. Ntukamutere ibuye muvandimwe, burya aho zantanga zinjirira nawe ubuhafite, nawe urahafite. Ariko hari iki Imana yakoze yakurinze kudahura nako kaga. Njyewe namaze kubona rero muri ubu buzima dufite ku isi, namaze kubona ko nta na kimwe kitagushyikira, ahubwo Imana igenda igushyira kure yabyo. Ni nabyo tuvuga muri Dawe uri mu ijuru ngo ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo udukize umwanzi, udukize icyago kuko kiba gihari. Ntakaguterane ujye usenga uvuga uti data biriya bintu byabaye kuri runaka binteye ubwoba, urantabare ndakwinginze kugira ngo ukomeze umpagarareho bitazambaho. Kuko birashoboka, birashoboka, biba bishobora kukubaho kuko nurya wenda biba byarabayeho nawe kera yatekerezaga ko atabikora. Ntabwo yari azi ko byamubaho ariko byamubayeho. Muvandimwe nkunda rero mu gusenga ahangaha mu kuba intungane, twirinde no guca imanza, twirinde no gutunga agatoki abandi. Nibwo gutungana Imana idusaba. Hahirwa abagira impuhwe kuko bazazigirirwa, hahirwa abatera amahoro kuko bazitwa abana b'Imana. Mu minsi ishize Yesu Kristo yaraje aranganiriza, ubwo nkubwira ngo yaraje ni ukuvuga ngo hari byinshi ambwira wenda bikaba byaheze hagati yanjye nawe, ariko icyo nkubwiye kiba kibaye icyo kugusobanurira. Yesu Kristo rero yaraje aransanga, ansanga ahantu hari habaye amakimbirane. Muri ayo makimbirane rero habayemo ikibazo cyabaye n'urubuga rw'abantu bahuriyeho. Noneho umuntu umwe ngo yaragiye avuga inkuru kuri mugenzi we, noneho iyo nkuru amaze kuyivuga mugenzi we arabimenya ararakara, ahindukira yandika ku rubuga ngo ninde wavuze ibintu ibi n'ibi, mbese umva byabaye ibintu birebire. Nuko twese turaceceka kuko ntabwo twari kuvuga ngo ni njye, nta nubwo ndiye ari kuvuga ngo ni njye. Kandi buryo umuntu yakoze icyaha agira ubwoba, hari abantu bagira ubwoba rero twese turaceceka. Ariko wa muntu arakomeza avuga ngo njyewe ngo nimutambwira umuntu wakoze ibi ngibi ngo mbese yewe biba birebire mbese muri make. Yesu Kristo araza arambwira ati hahirwa abatera amahoro kuko bazitwa abana b'Imana. Ati tera amahoro ahahana kuko urabona amakimbirane yarahari. Nese nyagasani uragira ngo ntera amahoro gute? Ati emera ko ari wowe wavuze ibyo bintu kugira ngo amahoro ahinde. Nuko mba ndahagurutse kandi mu by'ukuri uwo munabivuga sinzi aho, nta nubwo nzi aho byavugiwe. Ariko Yesu amaze kumbwira gutyo ndavuga nti ni njyewe wabivuze. Maze kubivuga gutyo wa wundi washinjaga ko babivuze yahise asa n'uworoherwa, aravuga ati njyewe numvaga nkeneye kumenya umuntu wabivuze. Ni njyewe. Ati si ubwo wabivuze ugamije iki?
Jyewe ntabwo nari nzi ko wenda byagira uburemere nk'ubwo byagize, ariko mbabarire. Kandi mu by'ukuri si njye wabivuze, ariko Yezu yari yambwiye ati byakire kugira ngo utange amahoro. Haleluya! Ntabwo umukristo agomba kwihisha aho urugamba rukomeye ngo ajye kwitsimba ahantu ngo aze kugaruka rwarangiye, ahubwo arakubwira ati jyamo. Haleluya! Jyamo, shyiramo intoki zawe, nawe mbese utange amahoro. Nuko ubwo nuko nagiyemo. Byafashe rero byatanze izihe mbuto. Uwo nguwo wavuzwe yarahindukiye arambabarira, aravuga ati noneho ndakubabariye kuko ntabwo nsanzwe nkuziho amagambo, kandi ni ukuri n'uwo muntu wabimbwiye ntabwo yari yambwiye wabimubwiye, ariko byarambabaje. Nimbabarira, ni ukuri ntabwo nari ngamije kukubabaza, mbabarira. Uwabivuze rero kubera ko yari ku rubuga ari gusoma yagize ubwoba, birumvikana nawe byaramugaruye, bimubera impamvu yo kwihana no kwisubiraho. Aravuga ati njyewe nari nzi yuko umuntu atakora, kuko we ukurara kuzi, niwe wabivuze. Ariko ngo aratekereje atese uyu muntu yaba yaravuganye na runaka gute, kuko azi ko tutaziranye. Nuko noneho we yumvise ko mu by'ukuri nabikoze mu buryo bwo kugira ngo noroshye dosiye. Arampamagara arambaza ati kuki wavuze ko ari we wabivuze? Nagiraga ngo ibintu byorohe kuko nabonaga byamaze kuba birebire, kandi ntabona iherezo ry'ibi bintu. Arambwira ati kuki se wemeye ko ari we wabivuze? Reka njyewe mvuge ko ari njye wabivuze, ko nari nagize ubwoba bwo kwivuga, ariko ndumva ngiye kwemera ko ari njye wabivuze. Ndavuga nti ntacyo, noneho wowe bivuge ko ari we wabivuze niba wumva bitakuremereye, ariko niba bikuremereye njyewe umutwaro kuyikora ntacyo bintwaye. Ubwo arahindukira nawe aravuga ati ni ukuri ndasaba imbabazi, uru rugamba rwabaye narurebaga, ariko ni ukuri ndashima mama kuko yemeye kwemera kwakira umusaraba atari we wateye, n'ukuri akemera kubera ubutwari yagize. Nanjye nibwo bunteye ubutwari bwo kwemera ko ari njye wabivuze, rwose ndasaba imbabazi. Nuko mbese imbabazi ziraboneka, urumuri rucanwa gutyo. Rucanwe n'iki? Nuko twabaye abagabuzi b'amahoro. Yezu rero araza arambwira ati wabonye ukuntu urumuri rwacanwe? Nti ati wabonye ko habayeho kwigomwa no kwibabaza? Nti ati wemeye kwitwa umunyamagambo no gutukwa mu kigwi cy'umunyamagambo? Ariko ari umunyamagambo ari no wavuzwe, bose bacaniwe urumuri kandi barabona. Ati rero hahirwa abatera amahoro kuko bazitwa abana b'Imana. Hahirwa abatera amahoro kuko bazagororerwa. Ubwami bw'Imana ni ubwabo, abatera amahoro ubwami bw'Imana ni ubwabo. Ibyo rero njyewe n'umwitozo Yezu yankoresheje, ariko mbiguhaye mu buhamya ngira ngo nkubwire ngo niba Yezu aza akanganiriza akaba kumwe nanjye buri munsi, ntabwo ambwira ibyanjye ngo ibyawe abireke. Ubwo ibyo aba yambwiye abagira ngo nawe nzabikubwire, kuko arambwiye ngo uzabimbwira abana banjye. Ndavuga neza ko turi muri rozari, nyagasani Yezu urumva tuzabivuga ryari? Numvaga ntazi igihe tuzabivuga, ko dore isaha yari iyi ngiyi. Aleluya! Isaha yari umunota wari uyu nguyu. Amina, amina, aleluya! Ni ukuri Yezu ni mwiza cyane. Muvandimwe, rero icyo byigisha aho ngaho, ntushobora kuba intungane utemera kwakira imisaraba y'abandi, utemera kwitwa umunyacyaha kugira ngo ukize abanyabyaha. Twebwe rero mu butungane bwacu turashaka kugaragara nk'intungane. Turashaka ko ibyo byose buri wese ajye aba ari responsable w'ibyo yakoze. Ibyo biramureba. Njyewe ntabwo ari njye wabivuze. Njye si njye wabivuze. Ntabwo rero ari kugutanga amahoro. Gutera amahoro ni icyo ngicyo. Ubwo Yezu yamaze kumbwira ngo wabonye icyo bita gutera amahoro, ndavuga nti yagasane biraruhije. Kuko ushobora no kwemera ikintu gishobora no kugucisha umutwe, ariko kugira ngo abasigaye byibuze bagire amahoro. Hari abatagatifu benshi bagiye bapfa muri ubwo buryo bwo kwanga ko amakimbirane agera ku bantu benshi, umuntu akavuga ati njyewe ndabyemeye ntibingeho. Kera nyiri umwana buriya Yezu yagutoya gutora rwose uri muto, nyiri umwana yigeze kunkoresha ikintu nk'icyo ngicyo, ariko sinasobanukiwe icyo nakoze, gusa n'uyu munsi biracyaza mu mutwe ndacyabyibuka. Hari ubwo hari umwana twiganaga baramukubise, noneho bamubona mu makosa menshi bagashaka kumukubita cyane. Noneho njyewe natinyaga inkoni cyane rwose, ku kigo bari banzi ko ntinya inkoni. Niyo bajyaga kunkubita narirukaga rwose, bari bazi ko Louise atinya inkoni. Ariko igihe kimwe mbonye mu mwana yakubiswe inkoni nyinshi, ndavuga nti nimubabarire muzinkubite. Mwarimu aravuga ngo Louise wowe n'ukuntu utinya inkoni ni wowe ubivuze? Ndavuga nti mwanda byemeye pe. Ati haguruka ugende uryame hariya imbere. Twarazikubiswe rero. Twarazikubiswe. Aha, inkoni twarazikubiswe, abana b'ubu rero ntabwo bemerewe gukubitwa, byarahindutse. Ariko twe twarazikubiswe turyamye kandi. Kandi akakubwira ngo nuramuka winyagambuye ubwo urakubitwa nyinshi. Ndavuga nuko biri kose kwitangira abandi bibaho.
ariko kubera ko nabonaga umwana yababaye ya mbese yababaye koko twaravuze tuti noneho naravuze nti reka mwitangire ndagiye njye imbere ku kibaho niho twakubitirwaga njye imbere kuryama biranara najya kuryama nkumva biranze mwarimu ati uremera kumukubitirwa cyangwa ntiwemera kumukubitirwa ntirwo nkose nkubita ariko umwe ntiyajya kuza ubwo kandi ubwo yajyaga gukubita ndi kwimajina ukuntu igiye kunywa rero nkaba ndirukanze noneho rero mwarimu aravuga ati rero noneho subira mu cyicaro kugira ngo njyewe ndangize ibyo nari nateganyije ndavuga nti mwari mbabarira ni ukuri ndemera mbwira yezu mu mutima mbwira yezu nti mbabarira umpe ubutwari nkubitwe ni ukuri yezu yarabumpaye inkoni ya mbere irankubita iya kabiri irankubita mwarimu niba byaramutangaje ubutwari abonye uwo mwana bari bagennye ngo kumukubita inkoni icumi ndavuga nti bashaka abazinkubita uko biri kose mva bari bamaze kumukubita izindi ndavuga nti nshaka zinyica ariko mwarimu rero yankubise inkoni eshatu noneho numva ndanetse ndavuga nti ndapfuye nuko arambwira ngo ngahaguruka ugende abaramubabariye ariko nanjye nkubiswe eshatu ni ukuvuga ngo habayeho zirindwi zivuye kuri uwo mwana kubera ko nemeye gushinyiriza haleluya nari umwana muto yandibuka ko nigaga asiziye mu primeri ariko ibyo bintu ntibijya bimva mu mutwe kubera ko numva ko yezu yabintoje kubikora kugira ko akize uwo muntu ni ukuvuga ngo nakubiswe eshatu zirindwi zivaho ari njye zimvaho ari n'uwo mwana zamuvuyeho iyo hataba muri iki gikorwa cyo kwiyemeza ari kuzikubitwa zose uko ari icumi rero ndagira ngo nkubwire muvandimwe wiyemeze gukorera yezu ni ukuri nawe azagukorera wiyemeze kugenda mu nzira za yezu ni ukuri nawe ari hafi yawe wiyemeze kuba uwa kristo ni ukuri nawe azaguha umugisha njyewe nubwo yezu wenda yanyiyeretse ku buryo bwo kumugaragaro ni muri 98 ariko njyewe iyo nshubije amaso inyuma nkareba ubuzima nabayemo kuva ndi umwana muto nsanga ko yezu yantoye ndi mutoya nk'ibyo yabishobozaga nta muntu bimbwiye nta muntu bisabye nta hantu nabibonye ahubwo numva binjemo gutyo gusa haleluya yezu rero iyo agutoye arakwigaragariza kandi akagutora ukiri urusoro mu nda ya nyoko ibisobanuro rero by'iyibukiro ryo gusaba inema yo kuba intungane twabyumvise ubu butungane tugiye gusaba nubwo cyane cyane guharanira kuba intungane nk'uko data wo mu ijoro ari intungane twirinda guca imanza twirinda no gutunga abandi urutoki ahubwo twumva ko natwe bitureba muvandimwe mwiza rero ndizera yuko nawe ugiye gutangira rozari uyu munsi uvuga amibukiro akoroheye gusa umenye ngo nuri yarangiza uzahita ujya kwakurikiyeho gutyo ubwo ni ukuvuga ngo hari gurupu uzaba urimo uzaba wifatanyije n'abavuga rozari ku isi yose kuko niko tuyivuga ni rozari amibukiro amwe icyumweru cyose nuvuga ngo uzatangira ku wa mbere uzayavuga icyumweru cyose niba ari ayo kwishima uzavuga amibukiro yo kwishima buri munsi kuzageza ku cyumweru ku wa mbere ukurikiyeho uzahita ufata amibukiro y'ishavu uyavuga icyumweru cyose nuyarangiza ku cyumweru ku wa mbere uzatangira amibukiro y'ikuzo uyavuga icyumweru cyose nuyarangiza ku wa mbere ukurikiyeho uzatangira amibukiro yo kwishima gutyo ni uko nguko tugiye kujya dukorana muri rozari ibyo nkubwira rero twebwe dusanzwe tubikora kandi ni Bikira Mariya wabitubwiye kandi yadushoboje kubikora biri kwera imbuto nyinshi cyane ku buryo ubuhamya bwa rozari burahari bwinshi cyane nawe rero ubwo wiyemeje gukiza yezu umufasha umusaraba mufashe gukiza abantu bari muri rozari kandi wamaze kumva ko kuri buri yibukiro dusabira abantu benshi cyane dusabira ibyiciro byinshi by'abantu ni ukuvuga rero ngo nuburi muri rozari uzaba uri gusabira aba bantu bose abuzi n'abo utazi kandi Imana izabiguheramo umugisha amavi rero tuyashyire ku butaka niyo mvuze amavi ntagomba mvuze ay'umubiri kuko wenda ushobora no kuba urimo imodoka utari bubashe kuyashyira hasi ariko amavi y'umutima ahore hasi maze ikuzo ry'Imana rijye rizamuka Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro ihabwe ikuzo ku bwacu ndetse no kubw'abacu baturi bugufi tube igiti cyera imbuto nziza kandi imbuto twera igumeho gira amahoro ya Kristo muvandimwe ndizera ko utangenda kuramutsa Mariya icumi hanyuma uze kwibuka gukora ku kimenyetso cy'umusaraba usoze isengesho usoza umunsi n'isengesho gira amahoro ya Kristo muvandimwe.